Yes. Reka twongere tubasubize nshuti bavandimwe, mwe mukunda ibiganiro byacu ndetse mukadukurikirana uko bwije n'uko bukeye. Abadukurikirana muri hirya no hino ku migabane igize isi, abari muri East Africa, Afrika, Uburaya, Amerika ndetse naho uherereye hose, ukurikirana isoko y'ibyiza Lucky TV One. Reka tuguhe ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nanone nkuko bisanzwe rero, tubagirira hirya no hino tukabategurira bya biganiro biba bigezweho cyangwa se bya biganiro biba birimo birahitinga hirya no hino, kuko rero mwamaze kubibona kuri screen zacu cyangwa se kuri ekra zacu. Aha ngaha murahabona amafoto y'umusore witwa Mbonimpa Diop, wiyunamiriye cyane bigaragara ko ari mu gahinda kenshi cyane, ndetse na Miss Bazizane. Aha ngaha rero tugiye kuganira ku kiganiro twaraye tubonye cy'umusore witwa Mbonimpa Diop, wamenyekanye cyane ku izina rya Nyarukundo, aho yatangaje n'umubabaro mwinshi cyane ndetse ari mu gahinda kenshi cyane, avuga ko uwari umukunzi we cyangwa se uwo bakundanaga, uwo nta wundi rero Miss Bazizane, amusize abaye umupfakazi. Sinzi nimba abagabo baba abapfakazi. Aha ngaha rero ni nyuma yaho tubonye save the date y'uyu mukobwa witwa Bazizane, aho yasohoye save the date ko agiye kuzakorana ubukwe n'undi musore. Ni mugiye ku rundi ruhande rero, uyu musore we Mbonimpa Diop avuga ko uyu mukobwa bari bamaze iminsi bakundana, ndetse akaba yari yaramwijeje ko ari we mukobwa wenyine agomba gushaka cyangwa se ari we mukobwa bagomba kubana. Ndetse uyu musore we akaba atangaza ko uyu mukobwa Miss Bazizane yaramufitiye imishinga myinshi cyane, ndetse irimo no kuba bazakorana indirimbo cyangwa se amwe mu mashusho y'indirimbo ye akazakoreshamo uyu mukobwa yakundaga cyane, nkuko yagiye abitangaza kenshi cyane. Rero mu by'ukuri twagiye gutungurwa no kubona uyu musore kuri kamera arimo aravugana umubabaro mwinshi cyane, avuga ko uyu mukobwa yaba yabaye umuhemu, yaba yamuhemukiye cyane, akaba amusize. Niyo mpamvu rero twahise tugira amatsiko yo kumenya ese koko uyu musore ndetse n'uyu mukobwa bari basanzwe basifitanye umubano, bari basanzwe bakundana. Niyo mpamvu rero twanyarukiye ku murongo wa telefone dushaka uyu mukobwa Bazizane kugira ngo aze kudusobanurira, adukure mu rujijo, atubwire koko umubano we n'uyu musore uko wari uhagaze. Rero nshuti bavandimwe mukurikirana Lucky TV One, uyu munsi tubafitiye umutumirwa ku murongo wa telefone, uwo nta wundi rero ni Miss Bazizane. Reka tumuhamagare kugira ngo aze atuganirire, anatubwire iby'iyi nkuru uko ayumva n'uko ayifata, ndetse anadushuke atubwire ukuri kw'ibintu abantu bave mu rujijo. Guys, ni mu kanya gato. Ndumva itarimo gucamo, ariko reka twongere tugerageza twumve ko twaza kuza kumufatisha. Guys, komeza mwihangane gato, ndumva iciyemo katwumve ko twitaba. Hello. Yes, hello. Makuru yawe. Ni meza. Ni Bazizane tuvugana? Yego ni we. Nje nitwa Lucky. Lucky? Yes. Aha. Ya nitwa Lucky, nkorera ikinyamakuru cya Lucky TV One. Wanyemerera ukama umwanya muto tukavugana? Kubwo eh narindi kugiho gatwarana nagi ngo tumheniye right now cyangwa okay, wenda byaterwa n'umwanya muto ufite, ntago ari ibintu byinshi, hari akantu kamwe ngo tunashaka kukubaza. Baziza, ni hari inkuru irimo guhitingana muri Kenya. Yo musore witwa Diop urimo uravuga ko
mwakundanaga ukaba wamuciye inyuma ugasohora save the date mu buryo atazi. Ayo makuru niyo cyangwa waba wayabonye? Niyo makuru. Okay, first of all, ushobora kugira amagara y'umuganiro. So ndako namenye ibintu byajyaga mbere, iyo mbona urinze nawe ubona n'ubushuti tubusanzwe. Kwa kumini ni mula njide nshuti yaki vyo kukundana nazo. Okay, ikiya kiganiro wakirebye se byibuze? Ntabwo ndakireba, ndi kubona abantu bari kucyisharinga, then I'm like wait, it's why, kubera ko ntabwo ndakireba. Mu by'ukuri uko bigaragara, umusore yendaga kurira kuri kamera avuga ko mwakundanye cyane, ahubwo yatunguwe no kumva ko wasohoye save the date n'undi muntu atabizi. None se abantu barebye cya kiganiro, hari abantu benshi nyine bahita bumva ko ibyawe na Nura musore byari ibintu biri seriye, ni iki wababwira ukura abantu mu rujijo? Hello, nari nkubajije. Abantu benshi mu by'ukuri urebye ikiganiro uriya musore yakoze, ni ibintu bya riseriye bigaragara ko yababaye cyane. Ko ushobora kuba wakoze ibyo bintu mu by'ukuri mwari mufitanye andi mabanga, mu wenda mudashaka kuvuga mwari muziranyeho n'uriya musore, ni iki wabwira abantu wenda barebye kiriya kiganiro barimo kukwitwaramo? Nawe kuko mu magambo y'uyu musore yavuze ko ahubwo uri umuhemu cyane, wahemutse cyane. Ni iki wabwira abantu wenda ushobora kubivuga gutya, ariko abantu bo bakumva ko nyamara hari umubano wihariye uri hagati yawe na Dio? Ngiye kumenya umukonseri nganga kumenya umufataga n'umufataga nk'inshuti, kuko pasi ndebuganye icyo yakoze yagize avuga ko amunda nyine ndetse nk'aho biri siriyasi, ndamubwira ati wewe nakumushimira. So nari nzi ukuntu nyine yabifashe, kubera ko nyine nabifashe nk'inshuti tubusanzwe, kubona umuntu agukunda bayiriye ni ibintu by'agaciro. So sinari nzi ko bigera kuri urwo rwego ajya kuri kamera akarira, nimba ari ukurira ukoreba akavuga ko namuhemukiye, kandi mu by'ukuri ntabwo nigeze ngirana na rumwe ariko nawe ikaze cyangwa se so abantu njyewe nanicyo mbiziho pe, ntacyo mbiziho kandi avuga ko yari afite nimero zawe mwavuganaga mu chatinga nk'abantu bakundana abasheri. Ni iki wamubwira none aha ngaha, ijambo rimwe wamubwira? Kuko mu magambo ye namukurikiranye cyane yavuze ko abaye umupfakazi. Uyu musore ni iki wamubwira mu by'ukuri? Namubwira nimusha avuga ngo ndanasobanura indirimbo nawe, so icyo namubwira wherever you are I'm sorry, sibyo? I'm sorry kabisa, njye ntabwo nabifashe nk'ibintu nk'uko wabitekerezaga. So wenda tuzagenda tuvugana cy'uko tubishoboza, ariko icyo watekerezaga ntabwo ariko byari byo. Ariko baseza ntigusubije inyuma gatoya, mwamenyanye gute n'uyu musore? Hari ya ni nyine yasohoye cyane, namukoreye cyane
yayandirimbo yari yasohoye then ajya kuri kamera aravuga ngo misita wabazizane avuga ati aramukunda ariko afite sisita wiwe mutoya umukurikira uwambwiye amakuru ko inguru yashatswe ariko murumuna we niwe nkunda cyane noneho njye numva nyine ngiye gushema kugenda kuri kamera akavuga ngo arankunda bama nimero ziwe ndamubwiye ati namubwiye ati thank you so much nawe byatangiriye mvugana nawe muvugana nawe ntabwo mwigeze muvugana ibintu bijyanye n'urukundo ku buryo wenda ashobora kuba wenda haba no muri blague ushobora kuba yaragusabye urukundo wenda ukarumwemerera we wumva ko ari muri blague ariko we akaza kubifata ko ari ibintu biri seri byabaye ko agusaba urukundo urabimwemerera niye ni ibintu byari biri muri byose ubu urumva ibintu mwese mu mushushu be cyangwa se biba bifata ikindi kintu akajya ngo yamusura akorana indirimbo amubwira ati ni mpari nagiye mu Rwanda byatangiye okay mu by'ukuri birumvikana ko uyu musore we yari yabifashe nk'ibintu biri seriye ubwirebye ni umuntu wababaye cyane sinzi isomo wenda yaba abikuyemo kuko wenda njye icyo na gusaba ni uko wamuvugisha akumva ko kuko yarimo avuga ko we arimo gutungurwa no kumva bamubwira ko wasohoye save the date mu by'ukuri we yari yaramaze kwitanga ko ari wowe muntu okay urakoze cyane bazeho hanyuma ejo bundi twabonye usohora save the date misi wabaye misi murenge wasohoye save the date n'umusore tutabashije kumenya ayo makuru yo hari icyo wayavuga umusore ninde mwakundanye ryari aya tubwire ubukwe buri ryari tuzabutaha buzabera he okay urakoze cyane kutwitaba no kutuvugisha kuri Lucky TV One mu by'ukuri icyo twari dukeneye kumenya ni ukuri kw'ibijyanye n'ibyo uriya musore yavugaga ko ubaye umuhemukiye mwakundanye ukaba usohoye save the date atabizi akabyumvira ahandi hantu ndakeka ko mu by'ukuri abafana abakurikirana bazizane ndetse n'abadukurikira kuri Lucky TV One ndumva ko babashije kumva umucyo cyangwa se kumva ukuri kw'ibintu mu ijambo rimwe gusa gira icyo ubwira abafana bacu ndetse na Diope ubwe tunagushimira cyane kuba babashije kutwita murakoze cyane first of all ndabashimira umwanya wanyu mfashe mu mpamagara nyine kugira ibintu bijya mu buryo rero abantu bari bari mu rujijo ko nabivuga then bakamfata uko bitari kandi mu by'ukuri nta cyabaye so guys nta bihari kera planning ubukwe in Rwanda so banamutazi aho uzabera then welcome guys that you have been kuna na mbeo mtawe nao diope mba wikanto kwa afgana nishu kini nezi sanse nao zekile za kati nda vireke kandi kikenda kutanga za makuru kwa leo kikenda kuki wini vidahari na gari kuka so na wako meza jie kie baziza urakoze cyane
turagushimiye cyane. Guys, ngaye nguko rero uwo nibazizane twari turi kumwe nawe ku murongo wa telefone. Ndakeka ko mubashije gusobanukirwa uburyo asobanuyemo ibi bintu. Tunamushimira cyane ndetse tunashimira n'abafana bacu abatekerezaga ibintu byinshi by'urukundo hagati y'uyu mukobwa basezerana ndetse na Diop, ngira ngo mubashije kumva ukuri aho guherereye. Bazezane rero urimo urategura ubukwe n'umufiance we, reka tumwifurize imyiteguro myiza kandi tumwifurize ibihe byiza aho aherereye hose. Namwe nshuti bavandimwe rero mwakurikiranaga ibiganiro byacu kuri Lucky TV One, reka tubashimire ngo mudahema kudukurikirana no kudutera inkunga y'ibitekerezo ndetse n'inkunga yo mu bundi buryo bwose busanzwe. Imana ikomeze ibahe umugisha. Ibiganiro byacu nakagaruka, tuzongera ubutaha. Ciao ciao. Imana ikomeze ibahe umugisha.